niba warigeze kubaho bagiye nko kumufunga yarafite nk'imishinga hanze Ricard mukanye kumva rirutse baramurashe kandi nari kujya muri gereza nuko utashikira situation urimo nanze kwiyakira uragomba kujya mageragere ngatuza nkemera ko hari nabandi bahari kuva kare etape z'ubuzima kubwo ari situation urimo kayi ukaya digera aho ni sawa rero ndo fanza nuko digera byo kubinyire kubyakira nko kubyakira cyuvu rero yo yaramaze kwakira urwego rwayo ko itazigera aho guterera ko itatanira igikombe na Rayo kidatanira igikombe na APR kitatungura nanga itware championa cyakoze ko icy'amahoro yagera kuri yari yaramaze kwiyakira ariko yari gifite akantu kavuga ngo bishobora kubaho nkakora wenda ikipe ishaka gutungura ni gaca muri humwe nkakora kwa Leicester ikabatwara igikombe nkano cyo kwitwara yagiye yari cyo yamaze kugera ku rwego rw'uko no gutsinda nka APR byagorana gashobora kumara nk'imyaka myinshi kandi nyine ni uko ibyo bintu iyo situation yari yaramaze gusa nkaho yari kubisuga yari yaramaze kwiyakira nk'ikipe nyine iraho idafitara iharanira izina ry'amateka ariko ari bya bindi byankovuza imirindi ntacyo bya nikimenye imenye abafana bawe bakagenda bahacika rwose kuyibuga bagezaho abantu kuva baraganira Kiyovu ariko batari muri stade dore ko itari maze n'imyaka myinshi kuko nkatwe dukora mu itangazamakuru nkange wabonye Kiyovu yuzuza stade ko Kiyovu ndayizi 98 yuzuza stade yarageze muri za 2004 Kiyovu ifite ubushobozi bwo kuzuza stade isohoka 2004 cyane stade amahoro cyane Kiyovu ikayuzuza atari ngo nabari ngo bakina ryo ngo oya nayo yakinye n'indi kipe kandi kuzura bagiye rubikinda abafana ntibapfuye kuko kuva icyo gihe nta cyorezo cyabaye nako bigiye niyo babara napfuye abaravutse abandi vango ko mu bafana nko muri ifoto tubona harimo urubyiruko rwinshi ariko rero twari turi muri covid urumva kubwo Kiyovu yarageze ku rwego rwo yaterwa mpaga kugira ngo mubyumve neza yananiwe kujya nkihuye nk'ibyeze ko yamanje yananiwe kujya gukina na mukura no yego urumva n'urwego yarigezeho abantu bagenda basa nk'ababigonganiramo haza amayobozi batandukanye tuzaza kurukama amazina abitwa abyumva uhore mu dinya kwigendera ratabarutse abitwa ba John Sekibibi abitwa ba Theodori bose twagendaga tubona gutyo ubwo tutavuze amazina yandi duhora tuva ngo bakayumba ngo bagasamagera Willy Claude ba Benjamin n'ibindi benshi babaye muri Kiyovu kuko Kiyovu ubwo n'abandi babanjirije barimo uyu waho bizo uyobora Ferwafa yiyoboyeho Bitadise Kamana Jean Damascene yiyoboyeho yari yoboye Kadafi Rumanyika ndumva ari yoboye abantu nk'abantu bakandahirisayidatemo abo ba Saidatu bavugaga Kiyovu rero yagezeho oya shobora ko atarwe president ashobora kuba vice president Kiyovu yagezeho yakira urwego rwo yari hari urwego nyine isibata nk'icyiciro cy'ubudehe yemera ko itari mu cyiciro cya kinini kibanza cyenyewe oya ko ifite ubwo ikindi yaba kikurikiyeho ahanini kesha amateka y'ibyo yanyuzemo kera bamwe bashakaga kumva abandi batashaka no kumva Kiyovu rero haje kugira gutya turi muri covid turimo kurwana nayo bamwe turi mu ngo abandi barakora bigoranye bake cyane batanajya no kwijanisha Kiyovu itangira gusukusinyisha kandi bakinyi bakaze ngizanye babua ngivuganye na Kawunga binaniranye kubera ko Kawunga yavunitse ivi ngivuga twumva ibintu birahindutse ariko muri icyo gihe harimo umugabo bita Theodori Ntarindwa wagaragaraga nk'aho ari we ukaze muri Kiyovu muri iyo minsi yarashoboye guhuza abayovu bashoboraga kwemera kuko hari abantu benshi batemeraga kwitwa ko ari abayovu akabafasha na Kiyovu ari nk'umucuruzi akavuga ati sinshaka kugira ngo ngaragara nyaboneka tijye sinshaka kugaragara ko ndi umuvu ndagerayo mbaha ariko mumbikira ibanga ngewe rwose sinshaka kugaragara mu bintu byanyu ariko hari abandi bavuga Fieri nk'uwo muzehe François wari ukuriye Roco Defense nyuma zikaza kuba za daso hari zo mu mujyi n'amasuku akaba ari umusaza ufite amafaranga ukunda n'umupira ko nabwiye ko yarebye mondiali 74 yabereye mu Budage ariko ntiyabereye mu Budage yarebeye Kinshasa barategaga bakajya Kinshasa niho hari byo ryoroshye hari kurusha kujya mu Budage bakayirebera kuri televiziyo cyane ariko Theodore bahuje ku buryo bashobora kumunyuzaho bakanamwizera abo bose bagasamagera Benjamin bakamuha amafaranga ayatunga ikipe bakizera Theodore rwose wumva ko bashima uko ayoboye ikipe nubwo atari wari perezida ariko ari musaza ntabwo yari perezida yari musaza w'ibyubahiro yarabiye mu byubahiro ariko abantu nk'abo babaho umusaza akaba arubakiye ubuzima bwe yarubakiye abana be yarubakiye abantu bose hafi ye
igisiga ari kuba yaba ari nk'ahantu aruhuka mu mutwe umupira no wabigufashamo buryo bimeze neza kose umupira buryo rukuntu dusunika umupira ukuyeho twararebye marushanwa avuyeho muri za covid abantu benshi twari tugiye kurwara bwake kandi dufite ibintu byose mu rugo byaje no kurangira haje umugabo witwa Mvukiye Juvenal aza mu ndorerwamo yurujisho nanone kandi bikuva ngo hari umuntu waje gushora muri Kiyovu ariko nguzaba vice president ntibavuga ko azaba president mura na Theodore cyo giye twahure mu mugi ndamaza nti numvise murimo gutwika twahure kwa rubangura ayo ati turahari tubitari fite n'umwe mugabo witwa Mvukiye Juvenal twaje ye ubwo ngiye kuva ngo basinyishe Karekezi Olivier nibwo namenye nyina Juvenal ko Karekezi Olivier nk'umuntu nava urungano twize igihe kimwe yiga muri groupe niga mu seminari ariko tuziranye turabana muri za 98 urumva yakinye mu kipe y'igihugu nange ubwo ndi umunyamakuru tururungano nubwo hawe nda byo twagonga ni uyu munsi ariko niba abantu nyine icyo mwapfa kiba kirutwa n'icyo mupfana cyangwa ntabwo mwagira ndi intuze gucana mu bantu bura umuntu mwamenyanye ku ishuri cyangwa mu kirabana babikoye buryo niwe rero wambwiye ariko hari umuntu waje muri Kiyovunguye no mbahuze wumva imigabo n'imigambi kuko rendi bumuganiza mu ko numvise ko yasinye mu Kiyovu ikipe ifite gahunda koko cyangwa ni bya bindi bya Kiyovu tuzi igiziga twika rimwe ugiye kumera nka Jean Marie nawe uzutoza uzabure komite kuko byigeze kujya bibaho nka Jean Marie ntabwo biraje gutoza Kiyovu ikipe ari ya mbere abura komite burundu abura komite akajya we nta muntu numwe wahaga yahamagara kaheba agaheba ubwo rero ati turagubwo ngezeho kwa Juvenal ndagiye nganiriye nawe turaganira numva afite amagambo adasanzwe kwavuganaga akubita ku meza nka bya bindi bya yeme nibize avuga ati uyu mupira ngiye kubaka ngiye kubaka ikipe ya Kiyovu idasanzwe izagira partnership n'izibura izagurisha umukinnyi miliyoni y'idolari yaravugaga rero nkanjye umeze nka nyirarunyonga w'umupira w'amaguru mu Rwanda nyirarunyonga niwe wavuze ko bamurangiye umugabo avuga ko azayiba rigezemo kuko yari yaragumiwe bimuturutseho kuko yaregize igishegabo bumva simbyumva neza ariko hakabamo ibimenyetso uburyo umuntu uje agura ubona depense atitangiriye itama ubona nakwereka ko rwose yagaramutse byahise bidutera ikikango haza amatora rero ya Kiyovu nituza kubijyamo ubwo haje kuzaho diweri iza iba ntoyo ugeranyije nuko muri reyo hari saga hari nayo nkundura muri reyo na RGB yarabigezemo bituma ibya Kiyovu bitagaragara ku buremere bwabyo ariko nabyo ntibyari byoroshye bo byagezeho baba cadre twavugaga basa nkaho Juvenal barushije ingufu mu mayeri amwe cyangwa andi abari utorwa kuyobora ikipe kuko nabagombaga kwiyamamaza baviremo mu nzira barimo baza harabagombaga kwiyamamaza baviremo mu nzira twaragiye twikingana bitaga kwa mukasa ku kabari dutegereza ko kora mu yuzura tubaza ubwo bisi nani kuri kugenda izenguruka umujyi biza kurangira amatora abaye Mvukiye Juvenal agirwa umuyobozi agirwa umuyobozi mukuru ku mwanya wa vice president bashyize umwitwa Mutijima Hector ntabwo azwi cyane Hector baramuza abayovu ariko ntajye simuzi wenda dushaka kuba tuziranye ariko ntazi kare Hector ariko uzamo umuzi vice president wa Kiyovu witwa Hector uramuzi kare ndamuzi Mutijima Hector ndamuzi ese yego ariko ntago yatinze bahise bashyiraho na vice president wa kabiri twa Ntiranyibagirwa Ange ngo nawe nta namazina abayovu ubwo baziranyeho bashyiraho n'umunyamabanga witwa Munyengabe Omar SG bashyizeho umubitsi witwa Kayiganwa Angelique cyane n'uwitwa Makuta ngo wari ufite ndetse uwitwa Makuta ubwo Kiyovu ibije mu mfuruka nshya rero iza mu isura nshya irahatana iranakina ye irakina biranga nta gikombe yatwaye ariko yatitije umujyi mo gake byari kuwenda kunoga neza itwara nk'igikombe ariko mu by'ukuri ugerageje Kiyovu ya mbere wavuga ngo yaratitiye nk'aya mafoto tubona bari kuri YouTube yaherukaga kera kubona abayovu bahagurutse niyo nka kubona mu biryo ubuzima bwahagaze kubona abayovu bahagarara hejuru ya reyo bakayibwira bati tuzabatsinda inshuro dushaka kandi koko bikaba karindwi gatandatu batsinda kwanza niseze ebyiri ziheruka zikurikiranye ibara na peri
batitiye babona ko ibintu byashoboka byabahindukiraho ibintu myaka 2 ishize byarashoboka byarakoze paka kugeza ku munota wanyuma bigezaho APR bigaragara ko ubwayo answita kibyikore wenda byaca mu zindi nzira ari nayo mpamvu wanabihuza n'abafunze nuko tumwe tuba ko harantu kivugezeho ititiza ihangayikisha abakeba yabareye abaPR kuko ni bakeba mu mpira wo mu Rwanda kugeza ubu polisi yo byari bindi bindi ari pembe ntabwo yabarwa ikigoye no gusobanura ukuntu ahubwo itatwaye igikombe ndi gushaka kuvuga yuko byarenze gutitira ahubwo abantu basigaye baganira bati birashoboka ko ikipe yari imeze nkuko yari imeze itatwaye igikombe kuko byagaragara ko ikimerita yagaragara nk'ariyo ikipe imerita igikombe ariyo cyageze bigaragara ko cyagezeho rero ubwo nyuma byaje kongera kurazurungutana Juvenal rotitizaga umugi atangira gutitizwa n'umugi Yuvenari wizaniye ya komite ya generali na Karimu na Karangwa na Muhire bagize ya komite ye basa n'abashwanye bamwe barebera hafi bemeza ko Yuvenari ari umutego yateze iyi komite kuko koko ashobora kuba yari yashiriwe cyangwa yatiti yariwe noneho agacunga iyi komite akabona ko harimo ubuhubutsi bwinshi agenda batega imitego buhoro buhoro niko bamwe bavuga bamwe bavuga ko bamuhiritse akava mu ikipe abandi bakavuga ko ahubwo yabateze umutego kugira ngo bamuhirike agende abone uko ahunga ibibazo biri mu ikipe yateje n'ibyo atateje bamwe bakanavuga ati yumva hanishusho yagaragaye Theodore agarutse muri stade hari umuntu wigeze wabimbwiye ati Theodore aragarutse umenya iwe wari inyuma y'iri shyamba rya higitse Juvenal ariko ndavuga nti oya Theodore yakoreye Kiyovu Theodore mo kukirana n'urupfu yaramaze iminsi yirwariye mu mureke mu muhamahoro oya n'ubwo ni mvuga ikunze gukoreshwa mu muhamahoro yaramaze iminsi yirwariye mu minsi yashize Theodore nuko ngo rero ntabwo ntekereza ko Theodore arajwe ishinga cyangwa yararajwe icyo gihe babimbwiraga wabonaga ko yidondokeye ntabwo yararajwe ishinga no kuza muri Kiyovu oya rwose ni umuntu warimo ugerageza guhangana n'ubuzima kugira ngo agaruke muri muri normality ngena namuvugishije kuri telefone cyane numva uko ameze icyo gihe muri iyo minsi yagarukaga muri stade ariko rwose iby'ikipe atabirimo yaza byende tweze tuvuga umupira ukaza kureba uko bimeze kuko Theodore Bayedo yahigitswe na Juvenal kuva Juvenal yagiye ushobora kwandara ukagenda ukajya kureba uko bimeze ukongera kwisubira kuryama nuko byari bimeze ngibyo rero byaje gukurana ibindi n'ibindi bitugejeje kuri ino operasiyo itugejeje kuri ino operasiyo ngira ngo twabikomoje ejo bundi tubabwira umwaka ushize ko mu mpera zawo hari byo batunengaga kandi twemera kunengwa cyane ariko tubizeza ko bagiye kubona ibyo batigeze bumva n'amatwi yabo muri uyu mwaka tugiye kubakorera inkuru zicukumbuye inkuru ziremereye inkuru ziryoheye amatwi yabo ibyo rero nibyo imvugo niyo ngiro reka duhere muri Kiyovu ariko hagataho ushobora gukanda akanyenyeri 5 8 6 ukaba wahindura ubuzima mbere yuko twinjira muri operasiyo abantu bahinduye ubuzima babonye abantu batsinze abantu batsinze ku munsi w'ejo bahinduye ubuzima cyo naboye n'uw'imodoka niwe nafashe mu mutwe witwa Gilbert Shizirungu Gilbert n'uwa n'uw'imodoka Gilbert n'uwatsindiye imodoka ntiyavuze nti umuntu isaha rijya kwita izina rizima mwise Shizirungu none irungu ryashize imazirungu n'uw'ikanyinya niwe muntu wa mbere w'ikigaru yitsindiye muri Nyarugenge uretse ko ni Kanya n'ubundi Kanya si bisa nk'ari ku ruhande hirya Nyamirambo gutya oya njye zashyoronje aho kuraga ibintu by'amashanyarazi n'ibindi Kanya ni urenze shyoronje aho urenze shyoronje ugenda ari se muri Nyarugenge buri eh haba njye bibara nk'ari rurindo rwose ngitiranjije na Nyamirambo hari ibitaro bya COVID naho ni muri Nyarugenge ni muri Nyarugenge uri usoka Nyarugenge yinjira muri rurindo eh aho utaragira shyoronje n'umuntu arutunzwe n'ibintu byo gukora ama electricité amwe hanyuma umucuruzi witwa ni Yirera Jean Claude w'irubavu yatsindiye igare hanyuma uwase magnifique na watsindira igare nubwo kayo asanzwe ari umunyeshuri igare hanyuma hawa mahirwe pacifique
yatsindiye telefone n'uw'igicumbi n'umunyeshuri haba mahirwe kare niyo nagize Eric nawe atsindira igare w'irwamagana nawe n'umunyeshuri iradukunda atsindira telefone n'uw'inyarugenge nta kazi yarafite gira imbabazi Cynthia atsindira telefone nawe n'uw'inyarugenge nawe nta kazi hanyuma nshizirungu Gilbert atsindira Rava 4 imodoka maestro yasanzwe ari umu electricien n'umuntu ukora ibintu by'amashanyarazi hanyuma Habimana Jean Claude atsindira miliyoni n'uwirwamagana nta kazi yagira urumva ko ubuzima abantu bangana batya bahinduye ubuzima nohagana he ni benshi cyane kubicira ibyawo urwamagana urwamagana miliyoni watangira business urwamagana yoroheje n'ose kwisi oya Kigali ho biragomeye kubera amarent ku nabahenze ariko nk'irwamagana ngatangira business ya danje umuntu utarufite akazi oya none irwamagana yaba ari ya danje miliyoni nesera kubona inzu yo gucururizamo ibihumbi 30 ntago wahenze oya utangira ubuzima rwose irwamagana ntago wahenze ibihumbi 100 nawe rero ibyo byakubaho abo bantu bose bahindura ubuzima nawe wajya muri uwo mubare ukanza akanyenyeri 5 8 6 hanyuma n'ibiceri 500 ugahatanira imodoka na miliyoni hanyuma 300 ukaba wahatanira Smart TV na moto na miliyoni hanyuma kuri miliyoni babyumve ntabwo yigeze akina miliyoni hari ikindi buraya yakinnye atashoboye kubona ahubwo miliyoni nta kwikina gushoboka kuba yakinnye ikindi kintu tugira amahirwe kuba watsindira miliyoni ngo dufate ko hari agatebo ko gutomboramo miliyoni yukinnye ikintu nimero wigenda kabiri hamwe kinjira mu gatebo ka cyakindi wagombaga gukinnye indi nomero yawe ikatakara muri miliyoni niho byikaraga cyane cyane akanyeri 5 8 6 rwego nabagabo kinye nakinnye telefone ndaza kuba nayisharije saa 11 ndabanyifite mu ntoki ntegereza ko ba bagwamagara bagwamagara kuko yateye bimeze bitemeze kwa mbere akoze guhamagarwa muri kwezi kwa mbere abantu bose bari mu mibare batuzakubeye abantu bose mu kwa mbere bari mu kitwa imibare y'ubuzima iteye ubwoba y'ubuzima pe utekereza minerivari wa business ahungabana kubera ko urumva business akenshi inyinshi ziraninga zikagira nko mu kwa 12 ibintu bijya kumera neza wowe imodoka yatsindiye oya ni iyise ni aya yingi ni nova model yatsindi zirasa n'iyo nshizwe ni karite karite n'imwe wo mu ngoro cyo bitandukanye na edition yo gusa nishike ariko no uruganda ni rumwe ni bene mugabo umwe modoka ni nziza modoka ni nziza cyane kapsa ya nibyo rero mu bantu batunga mu betting na Fortbet basabye ko regis ngo no muri Fortbet ngo baha amakipe nkari kandi nabahaye ubona hari na Atletico Madrid gutsinda kwinjizanya Giro ni wayo na Atletico Madrid. Ariko za PSG ziratsinda. Real Madrid na nuzi ziratsinda. Real Madrid na Paris Saint-Germain. Zirabona igitego kirenze kimwe. Imwirakira Mallorca ndi Toulouse muri trophy. Ya. Amahirwe mbasa. Mhm. Ago ni Fortbet tumana umunsi ku wundi tu babwira ko ariko turi kumwe na Radiant by the way. Bere kumwinjira muri ntuzi. Injira muri operation Radiant reje. Radiant abantu baba bari kwizigamira naze ko tubwira ukuntu byagenze ko natangiye mbisobanura Radiant buri hari umuhuzi gamana ateganye gato kubigaruka operation nigera hagati cyane so kare emaye tangire ya vuki hejuru abwe ngo ubu uyu ni umwaka w'ubwino operation nahishingiye rero $30,000 Hii shee kumu na kayi mpereza. Itarichi, mirongo itatu kwezi kwa 11, 2023. Nibigo, umuntu yagomba kubabonya amahera ye. Miliyoni. Yitwa Mvukiye Ndonugupeya kwishyura Mvukiye Juvenal. Urumva. Miliyoni 61,000,000. Ibihumbi 230 by'amafaranga y'u Rwanda dore cyo bita amahera abantu bari kuri YouTube bari kubona shake amahera naka Fine FM cyo bita ubwino ubwino babwita ubwino ubwo ngubwo operation rero ishingiye kuri iyi shake bari kuri YouTube barimo barayibona
niba mubona neza hasi nyirayo yitwa Mbonye Muvunyi Abdul Karim ahubwo barebe hejuru y'itariki baretaho bibona byose hejuru y'itariki izina rero ubone niho yibona byoroshye tubona byoroshye hejuru y'itariki Mbonye Muvunyi Abdul Karim Mbonye Muvunyi Abdul Karim niba mubyibuka neza Juvenal rwo yarari hano byavuzwe ko ngo Kiyovu yatangiye kumurega muri RIB tubimubajeho yaravuze ngo uwampa Imana ngo ngize amahirwe hagira undega ngo arega Juvenal ngo ngize amahirwe hagira undega ngo Kiyovu ngo sinarega Kiyovu ngo ariko ngize amahirwe yandega ngo mwabona byinshi mutigeze mumenya twatangiye kubona iyo ni statement ya Juvenal yavugiye hano muri studio ya Fine FM muti rero ibintu biteye bite iyo shek ubu tuvugana iri muri RIB uwitwa Mbonye Muvunyi Karim vice president wa Kiyovu arimo arahamagazwa mbere ya Mbonye Muvunyi Karim uwitwa Ndorimana Jean-François Regis bita general president wa Kiyovu nawe ubu tuvugana yarezwe muri Ferwafa urubanza rwagomba kuba kuri uyu wa gatandatu Ferwafa harebwe ibiki yaharezwe isubira cyaha ari ndure mu gutuka no gusebya no guharabika umunyamuryango Juvenal mvukiye muri Ferwafa muri Ferwafa ariko ikirego bivugwa ko Ferwafa ni igitinza abanyamategeko bamaze gutegura ikirego kijya muri FIFA kiregwa perezida wa Kiyovu isubira cyaha mu guharabika Juvenal amurega ko mbere yavuze ko yabyetinze mu Bubiligi ubwo Kiyovu yari yatsinzwe na AS Kigali cyango ni wa ntibeshye yavuze ko mubirigi bakize yavuze ko mubirigi bakize ariko ntabuze ko betting of course ariko nibyo ari faringaga ubwo wenda we afite proof zindi oyaho kuburana mu urumva yavuye atereka ari kirike ntano bihuri urumva hanyuma icyakabiri amurega ko mu nteko rusange ya Kiyovu heruka general yavuze ko Juvenal yaroze Kiyovu ubwo ikipe ya Kiyovu yaburaga igikombe cya championnat itsindiwe na Sanirayizi Inyagatare avuga ko mu nteko rusange general yashinje Juvenal kuba ariwe nubwo yari perezida w'ikipe kuba ariwe ngo wayiroze kugira ngo idatware igikombe akavuga ko bifitiye ibimenyetso ibaruwa Fine FM ifitiye kopi iyo baruwa iri muri Ferwafa urubanza rwagombaga kuba kuri uyu wa gatandatu ariko Ferwafa irigwimurira kuri uyu wa kane ubwo ni ku munsi w'ejo nibwo Juvenal ndetse na general bazitaba inaho akanama nkemuramaka cyangwa akanama ka discipline ka Ferwafa ibyisheke rero muti bimeze bite miliyoni 61 n'imwe n'ibihumbi 230 kuri uyu munsi Karim nararatitabye RIB arahabwa indi convocation ya kabiri cyangwa se ihamagazwa Mbonye Karim anyandikira amubwira ko rwose ari destiny statement nakoresheje yo kuba ashakishwa kandi atigeza abura ndamubwira rwose mbabare nari nzi ko iyo ari iguhamagaje birimo gushakisha arambwira ati hamagazwa no gushakisha biratandukanye ndamubwira nti nari nzi ko ntaho bitandukaniye sinzi ne mwe guko mubyumva gushakisha no guhamagaza guhamagaza uhamagaza umuntu nyine uje kwitaba ariko gushakisha ntekereza ko abayanze kwitaba abayanze kwitaba uriya gushakisha biza nyuma yo guhamagaza ariko none si yo bijemo guhamagaza ku nshuro ya kabiri ntago byakwitwa gushakisha oya guse ari guhamagaza iyo uhamagaye umuntu utegereza ko gusanga ariko iyo ari gushaka ujya kumwishakira ujya kumwishakira nicyo bivuga ni yataje nibwo byitwa kujya gushakira niyo step oya ariko unavuze ko uyu mushaka ngushaka nka guhamagara simba ngushakisha
Simba gushaka. Umushaka ariko ntabwo umushaka. Uhamagaje nuko mba gushakisha biratandukanye. Gushaka kuvuga ngo nshaka kuvuga ndashaka umuntu reka muhamagare. Aba ngo ndi gushaka umuntu. Undi gushakisha niho guhiga. Reka tuvuge gutyo. Niho guhiga umuntu, wanga umuntu ari guhigwa cyangwa se ari gushakishwa. Okay, ubwo ni terminology. Wenda ni Kinyarwanda mbabarire. Ariko agiye ndumva bidatandukanye cyane. So, miliyoni 61 rero uti zaje zite. Witwa Juvenal Mvukiye he? Nk'umuntu wari perezida wa Kiyovu, ariko Kiyovu ikaba ifite association, ijera amafaranga aturuka mu mujyi. Hari igihe byabaga ngoma ko Kiyovu yabuze imishahara kandi Juvenal nk'umuntu utajera konte ya Kiyovu yajerwaga nande yajerwaga na muri association. Eh ntago yari afite wax Kiyovu. Juvenal urumva association yifite amasezerano n'umujyi wa Kigali. Amafaranga yavuga mu mujyi wa Kigali ajya kuri account ya association. Association ya company ya company Juvenal rafite access yo gukora amafaranga igihe ashakiye kuri company. Kuri company ari kuri association ariko atari kuri konti ya association. Ayo mujyi rero yanyuraga kuri association. Birumvikana kuko nibo bafitanye amasezerano kuko umujyi ntawe ukorana na Juvenal. Yatangaga amafaranga ariko akabanza akabaha sheke. Of course harayo wenda bitasabaga sheke yo bagatanze nka perezida yo gutegura match ya prime n'ibindi. Ariko iyo byazagamo amafaranga menshi arimo wenda imishahara miliyoni 30 mirongo ingahe byasabaga ko ahabwa sheke ya Kiyovu kugira ngo amafaranga nagera kuri konte ya Kiyovu ayaretire. Yego. Jaje rero Juvenal yagiye ahabwa sheke za Kiyovu zigera muri miliyoni zirenga 200. Ariko mu byukuri amafaranga yaza agasanga hari izindi priority. Ya mafaranga ntaya bikuza. Iyo operation rero iri balance turabwira impande zombi. Ntabwo nje ndi kusobanukira. Turabwira impande zombi. Amafaranga yarazaga. Association ikayimura ikajyana kwa Juvenal kamiteka kubyita company kugira ngo byumve neza. Ba Karim na General bakahita bayakura kuri konte bareberera ya Kiyovu bakayajyana ku yindi ya Juvenal bakayaha Juvenal cyangwa wakamwe wayarutira company abantu barabisinze niyo wayarutira. Umva logique irimo abantu basobanukirwa neza. Hari kitwa Kiyovu Sport Association. Ugiye ndu kandi turashaka kugira ndi gushaka kugira ngo rete byumve roroshye ndabyumva giye ko no kugira ngo reka sobanura abanyarwanda nawe urabyumvira ifite MO yu numujyi wa Kigali urukumva yuko bagomba gutera inkunga ikipe ya Kiyovu Sport bice muri association y'imikoranire. Urakoze cyane. Yego. None sasa nk'abantu bafitanye amasezerano niko association ikaba ikorana na company na managing equipe baravuga bati duhawe amafaranga nk'abantu bayobora association amafaranga yace kuri account ya association cyane ku mujyi wa Kigali udakorana na company. Yego ntago byarashye bakorana n'ubucuruzi ari ubucuruzi ntago bakorana ari MOU. Yashua bigasaba ko nyine amafaranga avanwa kuri konti yashyizwe ariyo ya association ikorana n'umujyi tafitanye yo MOU n'umujyi wa Kigali hanyuma akashyirwa kuri company aho agomba kujya mu buzima bwa buri munsi bwa equipe. Niyo logique irimo. Hari gihe rero ngo yatindaga kuboneka karenza araza kuvuga muri operation byose. Urumva Juvenal yarafite sheke nyinshi za Kiyovu. Igihe kiza kugera Juvenal abwira General na Karim ati ntabwo nongera gutanga amafaranga hari hakenewe imishahara ngo ibiri n'utundi tuntu ko kwishyura. Ntabwo nongera gutanga amafaranga kuri sheke ya Kiyovu gusa. Urumva? Ndahabwa sheke y'umwe muri mwe. Sheke personnel y'umuntu. Y'umuntu apana sheke ya Kiyovu association. Ayo mafaranga ni nayabona uwo muntu ni uzayanyishyura cyangwa ni uzayishyuza. Iyo ni version ya Juvenal ko dufite na version ya Karim. Mube hafi muze kuzumva zombi neza hanyuma abantu baze kutubwira uko cyangwa namwe tuze kubisesengura yo kwa Karim rwose nande konganyira mfite amakuru yose. Twumve impande zombi. Byagenze bite? Ni ukuvuga ngo
Juvenal yaravuze ati ntago nongera gutanga amafaranga kuri sheke ya Kiyovu kuko mfite nyinshi kandi simbo n'igihe izanyishyurira nta izabona uko mbibona kuko nkomeza ahubwo gutanga ndi ata Karimu vice president nk'umuntu n'ubundi wari ushinzwe finance ari na ukurikirana za konti z'umujyi wa Kigali baverisaho yemeye guha Juvenal sheke ye personnel ya miliyoni 61 n'ibihumbi 230 arayimuha ariko Juvenal kubera ko kuva icyo gihe yari yarababwiye ko Karimu uri kuri YouTube ni Fine TV rero Juvenal yababwiraga ko atemera sheke iri hitariki yabye Kiyovu yabiye umuntu kuko itariki nubundi zirarenga yasheke gatagaciro kandi Kiyovu idafite amafaranga sibyo ati mwozajya mu masheke ariko nige uzi gihe nzayirotirira amafaranga yabonetse nimo kuvuga ngo nanjye nzajya nshaka amakuru sibyo nimenya ko amafaranga yagiyeho nibwo nzajya nuzuza yasheke sibyo nje kuyiratira kuko ubundi ngo bari basanzwe mu hasheke ya Kiyovu urumva kugira ngo ariyo azamubera nka garantie uko azishyurwa nono general na engineer Muhire ndetse na Karimu bagana na Juvenal narambwiye ati waretse tugakomeza tukabikora uko bisanzwe Juvenal aranje ravuga ati simbyemera murashaka umwe muri mwe yandikeho iyo sheke amashekeye ariko ntashyire hitariki ukundo rwa Kiyovu kari rwinshi urumva ubwo ati yewe umwe muri mwe umwe muri mwe agomba kuma sheke kandi none hitari hitariki nkuko warubivuze urumva Karimu afata Karimu abarisimamiye amuhaye sheke urumva cyane urumva deja afite za Kiyovu nyinshi niyo mpamvu yanze ntago yarakizize ntago yarakizize kandi avuga ati amafaranga bari menshi de broker miliyoni 60 abari amafaranga menshi yego urumva Karimu asinya sheke ayihereza Juvenal cyane Juvenal arayibika ubuzima burakomeza muri Kiyovu ejo bundi rero reka nihute kuko ndabona biriwe birebire ko niba ngombwa turanahamagara impande zombi nibikunda batubwire byagenze bite batangiye gushwana mu minsi yashize twabigarutseho cyane ntabwo turi bisubiremo ibya Karimu na general ndetse na Juvenal kugeraho Juvenal yambuye Kiyovu mu nama y'inteko rusange bikemezwa ko ikipe ya Kiyovu igarutse mu maboko ya association ndetse na company iyobowe nande na general ntituri bujye mu guhangana ku impande zombi kuko nubundi byose bishingiye kuri abo bagabo batatu bishingiye kuri Karimu general ndetse na Juvenal wenda na bamuhire hafi aho ngaho bari muri komite ariko guhangana kweruye wabonaga kuri hagati ya Karimu na Juvenal na general na Juvenal na Karimu burya Karimu na general babaga bari nka umuntu umwe byasaga naho ari umuntu umwe bumvaga ibintu kimwe gena navuganye nabo kenshi ibintu babera bifatanyaga babyumvaga kimwe rwose gahunda yo gukura Juvenal muri Kiyovu bari bayifatanyije nara nabiyumviye kuri Beyond B n'amatwi yanjye basobanura ari naho bageze basobanura uburyo Juvenal yari umuteka mutwe simvuze iyo terme ariko bavugaga ko hari ibintu barimo babona byarimo ubweskoro abakinyi imishahara ivugwa atari bageraho n'ibiki byinshi ubwo nibi byiyongeraga abantu bavuga ngo abantu ngo bazi ko akoresha amafaranga ye kandi ngo ari amafaranga ya company nabyo babitwaraga muri iyo ntuza muri iyo aminara ya association ubateye n'amasheke tunamusinyira kugira ngo azabone amafaranga yes bigaragara ko atari amafaranga ye byaje muri rero noneho guhangana hagati y'impande zombi byaje rero kugenda bite byajemo bras de fer batangira gukururana bararegana batangira ku mwagiye mu byumva byinshi haraho general yavuze ati no muri liga zirukanwamo ntacyo azaba gikoramo niki general Juvenal ukabona aracecetse ariko nawe ameze nk'ufite ibyacecekanye ariko akavuga ko we yaguze ikipe ye yigendeye
akwiye kumuha amahoro atafite gahunda yo kurega Kiyovu adafite gahunda yo gukurana na Kiyovu ariko ni mukururuka inyuma nawe atazaceceka naho byaziye rero byo gutanga ikirego aho mu nteko rusange general yari yavuze ko ngo Juvenal yaroze Kiyovu aramurega kuri Karimu rero bimeze bite Karimu yaramaze iminsi atari mu Rwanda ari Burayi yego muri kwa guhangana rero Juvenal yafashe sheke ya Karimu ya miliyoni 60 nimwe turimo tubereka hano kuri YouTube ajya kuyishyuza kuri banki nkuko mubibona handitse itariki 30 z'ukwezi kwa 11 2023 30 z'ukwezi kwa 11 urumva ko ntagiraba iraba expired urumva ire expired ntagiraba yari haracyari nagamezi saa 3 harya n'ukwezi na 3 ariko ibyo byose ukurikije igihe yijyaniye yo n'ukwezi kwa ari kutarashira turabona ko kuri banki ho yagiye kera barebye kuri konti ya Karimu uwe avuga ko ni konti y'amanyarwanda ingi basanga nta mafaranga ariho ubwo ni cheque sans prévision itazigamiye yego Karimu avuga ko kuri konti y'amadolari amafaranga yari ariho ariko Juvenal kwanza yiverishije kuri konti kuri banki ngo atabitsamo itari ya Karimu gushaka kuverisa kuri banki yawe banki yawe ya konti kaza igakorana n'iyo banki yawe so Karimu akavuga ko iyo konti y'amadolari iyo yari iriho amafaranga ariko iyi ngiyi ari konti y'amanyarwanda ayiverishije basanga nta mafaranga ariho bahamagaye nimero ya Karimu 123 idacamo ngo itariho ari Burayi sheke bayiteye kashe bayihereza Juvenal cyari gikurikiyeho nta kindi nuko iyi reportinga muri RIB nibwo yatangiye gushakisha guhamagara no kutumizaho Karimu Mbonyi Muvunyi Vice President wa Kiyovu Sheke ya miliyoni 61 n'ibihumbi 230 Karimu agomba kwishyura Juvenal avuga ko uwe akeneye ayo mafaranga kuko ari sheke agomba kwishyurwa na Karimu kandi abiziranyeho na Karimu nabo bajya kumusinyira sheke ari bambwiye ko Kiyovu nitamwishyura azagira ate azaya baza Karimu rero burumva ibyo byose hajemo za Brad Fer navugaga ari bya bindi nakugwiye ngo uguhiga ubutware ubu rero Karimu agomba kwitaba RIB nta kindi asabwa ni ukwishyura Juvenal miliyoni 61 uti Karimu rero arabivugaho iki Karimu aravuga ko ari byo koko yahaye sheke Juvenal sheke ntiyari iriho n'itariki Karimu arabyemera ntiyari iriho n'amazina ya Juvenal nabyo arabyemera ariko Karimu akavuga ko ayo mafaranga nyuma yuko ahaye Juvenal sheke bitafashe n'icyumweru kugira ngo umujyi wa Kigali ubuverishije amafaranga urumva yego umujyi wa Kigali ngo waverishije miliyoni 70 kuri konti ya Kiyovu Sports Association umaze kuverisa miliyoni 70 Karimu avuga ko Juvenal yafashe ya sheke akabikuza ya mafaranga kuri konti ya Kiyovu urumva akayatwara ayakuye kuri konti ya Kiyovu abari kuri YouTube barabibona
washiraho historique ya Kiyovu cyane sibyo igaragaza ko yabikujwe amafaranga koko yabikujwe kabisa iyo ni historique ya Kiyovu Sport Compte Association Karim akavuga ko Juvenal yabikuje ayo mafaranga nani filimo hasi sa nkwizamura iyo story iyo biragaragara ariko ahari hari aya kaziga eh no ngo ntago kagaragaraga byasaba kazamura kugira ngo inuzigaragare ako kaziga karekare ko hasi murakabona ah voilà de versement y'umujyi wa Kigali ni miliyoni 70 iri kugaragaraho hari hanyuma bita bigaragara ko bayiverisa kuri account yarasigaranyeho ibihumbi 12 n'amafaranga 885 by'amanyarwanda kuri account ya Kiyovu eh ni 2020 hari mu mwaka ubanziriza ubushize Oya nibyakere ibi bintu reka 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 nibyo umwaka ushize iriya sheke kwanza Kiyovu iyi sheke bayihaye Juvenal cyagihe avuga ngaragi ari mu kwezi kwa mbere ariko ziko ari mu kwa mbere ni mu kwa kabiri aya mafaranga bayabikuje mu kwa kabiri iriya sheke rero bayimuhe mu kwa mbere mu kwezi kwa mbere k'umwaka ushize wa munsi yego uravuga ngaragi wa munsi avuga ngaragi nako byibuka cyagiye bavanga giye kugenda ave muri ntunza ave muri association ajye muri company cyangwa se ngo niba tabyemerera ava muri cyo vagende burundu uko bigaragara aho hasi Juvenal yaratiriye ya mafaranga koko ari kuri iriya sheke umubare neza neza urawubona kuri ntunza ni miliyoni 61 n'ibihumbi 233 uyabikuje se ubwo ni kikari Juvenal cyangwa ni uriya bita CHK niwe ni shiki ara ni kwini ni ishami ryaho wabikurije amafaranga none nirabwirwa ntabwo umuntu wabikuje se uramubona ni kwisha ara ni ishami rya koje banki yabikurije aho amafaranga bize ngo yafatiye kuri shike mu mujyi ibyo byo byose ntago yaba coincidence amafaranga ahure monta ehure ni na amafaranga ni kiki kigaragaza ko ari Juvenal wayabikuje kuki atari undi muntu wayabikuje ariko bishobora ka ikintu kigaragara ahubwo ashobora kuba yarabikujwe n'undi muntu ko Juvenal kugira ngo yabikuze byari kumusaba ko irasheka ikoresha yego kandi umva yarafite no si isuku ya kampani umva ko ni konti ya association kandi Juvenal ntagafite access kuri konti ya association ikintu cyashoboka kugira ngo amafaranga yabone byasaba ko verisa yasheka Oya ye nibyo ariko kugira ngo bigaragare ko itari verse ntagari Juvenal wayabikuye byari gukorwa na Karim cyangwa Jean voilà byo ndikukubwira nyine nibwo bonye bafite ubushobozi bwo gukora aya amafaranga 66 niyo no uretse ikindi kintu voilà ko sheka afite ni ya Karim ntabwo ari ya nicyo ndimo shaka gusobanura historique za kubya Karim byo kugaragara ko ari mu Juvenal ariko kuko konte amafaranga yakuye kuri konte ya historique si ya Karim ko Karim ntago Juvenal nyamara mucungu ushaka gusanga historique ari ya Karim historique ni ya association Kiyovu kuko urabona ko hariho na miliyoni 70 mu gihe waverishije sibyo ni ya Kiyovu ahubwo vuga uti Juvenal uko abivuga aravuga ati Kiyovu Sport na Karim ni ibintu bibiri bitandukanye ni nabyo ariko umuntu muri banka arwo ngo bivuga sheke nimero yini eh nabwo ari kuvuga ngo ni oya njye bwe nagenda kuvuga ngo reba reba reka mbahe mbahe uko ibintu bimeze hanyuma mu bisesengure neza mwamaze kubyumva neza sibyo ngo ntatubeshye reka tubanze urumva mu bisobanure mu byumve neza Karim amaze guhamagarwa yavuye iburayi ikitaraganya urumva arazaza kuri banki kuri banki baramubwira batari ko sheke ntizigamiye kandi ni yawe keretse niba uvuga ko ari inkorano bavuga ati no ni yanjye okay niba ari yawe rero umuntu yarayibikuje kandi itazigamiye turakubura kuri telefone twitera kashe ese gute mwateye kashe mutambwiye twarakubuze urumva Juvenal sheke yamaze kuyitanga muri RIB mu minsi yashize habaye inama ya ligue urumva yego mu nama ya ligue Karim yarahari na Juvenal arahari Karim icyo yakoze yitabaje chairman wa APR Colonel Richard Karasira amubwira ikibazo ko kimeze Colonel Richard Karasira yita nawe ahamagara umuyobozi wa ligue wa ligue wa ligue ubwo ni hanze ni haje mudaheranwa
bicaza Karimu uhamagara Karimu ari lieutenant colonel ari colonel bari mu nama yari bahahuriye arabitabaza Karimu ababwira ababwira ikibazo afitanye na Juvenal ati ndabona byavuye mu ikipe byabaye personal sibyo mukwiye kuza tukagira gute tukagira inama nk'abagabo tukadufasha bakora inama Juvenal Richard Karasira Chairman Colonel Richard Karasira Chairman Wapet ndetse na Karimu na Juvenal Karimu akavuga ati njewe nta business ngira na Juvenal yatuma muha mwishyura miliyoni 61 nimwe sibyo Sheka Ndega ni amafaranga yahaye Kiyovu sibyo njewe rero icyo nsaba rwose iki kibazo tugikemure hagati yacu bitarinze gukururana Juvenal arababwira ati aba bagabo bavuze ibintu byinshi kuri jyewe sibyo bavuze ibintu byinshi ndi umuteka mutwe nibye Kiyovu nashenye Kiyovu ndaceceka ubu ngubu uko bimeze ndashaka amafaranga yanjye hari nabo bagenda bavuga ngo banseka ngo narahiye ngo Kiyovu yaranwitse nta kibazo ubu rero ndashaka amafaranga yanjye nta biganiro nkeneye nta mishyikirano nkeneye ko nishyurwa amafaranga ari kuri sheke kandi si sheke ya Kiyovu ni sheke ya Karimu nta kindi kintu nshaka kumva nta bindi biganiro nkeneye kumva rige nta inige gukemura ikibazo nabaregeye cyande cya general wantutse gisportif ariko ibyo amafaranga nta hantu bihuriye n'umupira ni sheke ya Karimu nkeneye kwishyurwa nta yindi mishyikirano nkeneye urumva abagabo birabacanga baravuga bati tuzashaka undi mwanya twongere tubiganireho Juvenal akomeza gahunda ze zo muri libu Karimu aravuga ko Juvenal ayo mafaranga yayafashe ayakuye kuri Kiyovu Juvenal akavuga ko amafaranga yafashe arayo kwishyura Shaibub kandi yayamwishyuye yayatanze miliyoni 60 zirenga urumva akavuga ati jyewe nta mfite sheke ya Karimu sibyo amafaranga nakuye kuri nahawe avuye kuri sosiyete ya Kiyovu yarayo kwishyura Shaibub ekipe yangiwe kwandika abakinnyi kandi narabikoze None se Karimu akavuga ko Karimu niba none se nari kugira sheke nkayiretira hanyuma nkongera nkayiverse oya nanye nicyo ndi kuvuga yuko bitashoboka navumbo nari umuntu anyumvise navuga ko navuze ngo yari kudepoza sheke ngo kajya kubikuza kuri account ya Kivu no ntago byashoboka niyo biza kuba ko yara depoje yo sheke ntago ari kuba yifite ngo abone uko arega erega abantu babyumve neza abantu babyumve neza Juvenal afite sheke za Kiyovu Inyine ariko nibaza za sheke za Kiyovu sibyo bashaka kuyimanura wenda nk'umukiro cya kabiri ibyo fifi irabikora iyo bigaragaje amadeni n'ibiki nabyo yananga gahitamo kubashyira sheke Kiyovu ariko nge sheke ni ya Karimu afatanye na general bamayo mafaranga niba bayobora Kiyovu niba koko bemera ko bayobora Kiyovu yaba byashobokaga ayo mafaranga bayame kuko ni inverse sheke za Kiyovu na bamwe mu Kiyovu kandi byo sinabikora ariko sheke z'abantu ati yo ni ya mbere hari n'izindi ziri mu nzira ati izabo zo bagomba kuzinyishyura babyumvikane nka Kiyovu kuko ni inverse za Kiyovu nabamwe mu Kiyovu ndashaka kuverse z'abantu ku giti cyabo bazanyishyura niba bashaka bayakure muri Kiyovu ibyo n'ibindeba ariko bo bumvikana uburyo banje sibo baseka ngo narahombye sibo banseka ngo narahiye narasaze bazanyishura tunoboraje bashye hari ikintu nibaza bagomba kuma amafaranga ikintu cyadufasha hari arakanuka mwe ntumva aya mafaranga yavuye kuri ya account ya association ya Kiyovu Sport miliyoni 61 nimwe n'ibihumbi 130 uwitwa Karimu numva rero umuntu wakadufashije gusobanukirwa ni wowe wayavanyeho ese kuva ko Juvenal wamuhaye amafaranga wayamuhaye mu buhe buryo uko bigaragara ko sheke twahoze ya Karenzi yabivuzeho n'ubwo dukeneye kumva Karimu kuko na ratio Karenzi ari gukora isa nkaho ari na ratio nka Juvenal nawe yakora oya ni ya Karimu oya bombi navuze imana zombi ariko hari step ikomeye uri gusimbuka yo kumenya ngo aya mafaranga yavuye kuri account yabikujwe nande njewe iyi story witwa batangiye Juvenal yamugeze wate Karimu Karimu kwanza kwari uya na association oya ini ni charge ya finance ni
association ate aho rero no haza ko amafaranga havuye ajya kwishyurwa yavuye haibube yavamo nani uvenezeregame uko yavuye ho kose sibyo karimo bavuga ko bigaragara ko historique ya association bigaragara ko juvenal atakora ngo bikunda umva yeme kuri historique ya association havuye amafaranga neza neza ngana nayo juvenal yashakaga yarari nka yarari kuri sheke ya karimo Wanya ariko nayakuraho mvuga ni nzabyitirira yuko nayaguhaye cyare we yakuriyeho nimba Juvenal ntaxe afite kuri konte ya association kuye kuraho nibishoboka turabyemeranya nje nawe cyane yagize kuri hanyuma amafaranga ko bigaragara ko yavuye kuri konte cyere king iyi account ya Cogebanque banke nimba ari ya ntuzo ari ya Karim historique tubona oya kuko ikigaragara cyo hariho namafaranga 170,000 yishyo gitego Arthur Magana rindwi ndumva nabibonyemo kuri historique nawo nyirebaho mu masakare uze kureba yes gitegara turo marine yishyu 170,000 muri ntuze hejuru ya mbere ni nayibanzeje magnifique garura mariya twanzuye ko ari ya Kiyovu association iyi association kwiriho na miliyoni 70 z'umujyi urazibona voila voila ko ari mu nyinizo payment z'abantu reba nk'iribanza do yishyuwe gitegara turo wa marine ibihumbi 170 by'amafaranga y'u Rwanda nda sinzi niba iki yaraye iki simbi dusinga ibi sanga leta amafaranga oya ni hotel gitego oya pana gitega tour hejuru banza rubavu izina ngiriri cyo kwishyura gitego je noze mbisoma ndumirwa ndatungura iri ya urona ariho gitega tour hejuru ariho gitega tour agakwitirwa na Claudine yamfashije sinzi cyane mu bibi amafaranga bishye gitega tour ntabwo ntawuze ari ayiki Irubavu ibindi 500 magana yakozwe ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10 uretse gato ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10 bishyura umukinyi w'indi 2020 donc 2022 ni umuntu bitiranwa ni umuntu wenda Marine FC biri none se gitega Arthur Marine recrutement handitse recrutement part Marine FC dore ngibira araheje yari avance birapfubwa gute wenda bari bamuguze bira ibyo ntanicyo bitwaye ntanicyo bitwaye ibyo byabiba so ikigaragara cyo ni account ya Kiyovu Sports Association icyo kiri kiriya wakwibaza ngo nimba nta tax yaragifite ukurumva kiri umuyobozi bwo ntuza Juvenal bwo yarafite tax reka tuvuge ko byararangiye kuko yaramaze n'icyo yaramaze kwegura avuga ngo nzagaruka ariko abantu bemeye company abantu umviye scenario nicyo kintu cyatumye ava kuko kuri ubwo businyateri nimba koko atari umusinyateri atatsi bonjour Arthur gitego yanyuzeho muri Kiyovu ubwo nayo bari bamurimo oya kandi Kiyovu bayahaga erekana ni ntuze sobutari kwibona nyine ni Kiyovu kandi association yari yishyuraga yari yishyuraga marine barayishyuraga bo barayishyuraga nibyo nibyo hanyuma icyo ndi kuvuga ni iki nimba Juvenal atara gifite tax kuri konte ya Kiyovu Sports Association hani yogeza giraho oya mbere ashako yari afite wenda icyo gihe yaramaze yari yareguye aravanta ngenzagaruka ari ko mwemeye ibintu bya company n'iya scenario mwese murayibuka byagenze bite kugira ngo aya mafaranga ave kuri konte nibyo nibazaga kuko kuverisa cheque ntibyashoboka kuko cheque niyo nayiverisa natuvuge ko ni kwa Karimu ayiverisheho ayiverishe kwa Karimu ntago abafite iyo agiye guteza muri bank yajyanye no kuri Libya cheque ntago yaba kiyifite kuko yaba yarayiverishije simba turi kugendana neza ni logique yumvikana uwitwa Karimu we avuga ko amafaranga avuye kuri konte ate ajya ni imikoranire ya association na company ni miko ayo mafaranga yavuye kuri yaraverishijwe yaroherejwe yararetiriwe byagenze bite kuko na ruzingi reka kiduhe akiduhe dushimira iyerika iri kwakira ba Karimu reka dushake Karimu nibikunda na Juvenal turamubona urumva dushimire iyerika barimo gutangira abo ngo abantu babo mu gutangira ryo kwa mbere imyanya irimo haba muri maîtrise ndetse na licence bachelor's degree Muze kuko gukomeza gukanda kanyenyeri 5,8,6 urwego mugerageza amahirwe harimo imodoka harimo moto harimo amafrate harimo minerivare harimo amatelefone harimo ibintu byinshi amagare nta kitarimo we kanda kanyenyeri 5,8,6 urwego gena nababwiye ko amahirwe abaho mu buzima pe ariko aya mahirwe ntabwo asanga umuntu ahari umuntu ni utera intambwe yagana mu buryo bumwe cyangwa ubundi
ubwo rero we muri aya mahirwe yo kuba wahindura ubuzima binyije muri no gahunda ya tunga ukaba wakoresha ibiceri bibiri cyangwa bitatu cyangwa bitanu ugatsindira imodoka cyangwa minervari cyangwa igare harimo na minervari isanzwe nka 500,000 ehe nayo urayikina kanda kanyeri 5-8 6 urwego vuze kuri minervari mu kaka abanyeshuri bagiye gutangira bose bazabahe bazabahe ama umuti wo kwiboroshesha witwa mowap umuti wo kuborosa bameze neza cyane mowap yes yes ni abantu babatarama cyane ari nako tubabwira ko mowap mugore na bonimaka na dore igikombe cy'Afrika cyaje kirabura iminsi 10 itanageraho neza haraza gushya Zabaturi marakana bari tukireba turya nyamatwa turya inkoko y'umuceri hari urukwavu rumeze neza cyane abantu bakunda urukwavu mwahamagaye none nimero karwotse bakaruboherereza cyangwa inkoko y'umuceri cyangwa ifi zero 78 yo nibiri 6 nazo nebyiri 76 hari n'ifi y'umuceri abantu ntibayizi kibaho na nyamacuma y'umuceri hana nyamacuma ni ifi nk'ibisanzwe kira gikoni ni cyambere kikanikurikira 78 2 6 7 nabagabo cyakivu ko bikomeje kubumbana ibibazo yewe niho ruzingiye kumenya ubukuntu aya mafaranga yavuye kuri account kuko ushaka kubwira ati twarayohereje none tuhereza kuri account ya ntuza ya Kivu Sport Company ubwo umuntu wabikuza akabikuza copy paste cyangwa ni OP yabaye wasanga ari OP ordre de paiement ndabyumva ariko se byakunda byajuye ntuse byashoboka ko haba OP ari amafaranga akava hagahita ajya kuri konti ya Juvenal byashoboka na none eh mugani aho kugira ngo basinye sheke bagasinya OP ya Kivu Sport Association ngo itajya ajya yo kuri akuzika ribyo cyangwa se OP yo kujya kuri company street yo kujya kuri company cyo kuri company abagiye bibazo kubera yuko ya company nyine ya Kivu Sport yakoresheje amafaranga ye ntago bashira kuri company Juvenal afite wasanga ubona karimo n'abantu baba basanzwe baziranye ntago baje huye pari hazari hari impamvu yagize ku rwego bakorana muhita muri komite basinya na sheke ashobora kumuha amafaranga mu zindi diru zabo nibyo ndi kukubwira nyine urumva hari utagirira akantu kamwe niko nshaka njya kugusobanurira gushaka karimu kumenya n'ibidukundira kuko yari yanyibwiriye ko yifuza kubisobanurira abanyarwanda n'abakunzi ba Kiyovu n'abakunzi b'umupira byaba byiza tumubonye akatubwira reka turebe ko ayifata ndabona atarimo yitaba ariko uko byagenda kose urujijo rurimo cyangwa se rwari rurimo uko we Juvenal abivuga yavuye iburayi cyagiye yari yaragiye aza harimo ibirarane by'imishahara n'ibiki yemera kubyishyura akoresheje sheke ya Kiyovu arayiverisa amafaranga ajya kuri konti ye urumva ariko kuko yarabizi ko kuboneka andi bizagorana abaye burije kongera gutanga amafaranga ko hari ibibazo ngo byaza recruitment n'ibiki arababwira ati ntago nongera kuyatanga ntafite sheke yande yanyu y'umwe muri mwe apana ekipe karimu rero sinzi niba ari bwitabe ariko natanitaba izo ni versioze makuru mbonye nimba ariyo karimu azayishyura kuko ngo bivuga ko ngo Juvenal ngo yari afite indi sheke ya Kiyovu isa n'iriya yes yarayiverishijeyo zari sheke ebyiri zisa ariko imwe ari ya karimu indi ari ya Kiyovu Sport Association oya ngo yababwiye ko yaciye ngo yababwiye ko iyo ngiyo iyi ngiyo ntuze ngo yaciye iya karimu oya urumva amafaranga Juvenal yarayatanze ariko bakenera andi kongera kuyatanga asaba indi sheke ariko none itari ya Kiyovu ya Juvenal ya Karim kuko bigaragara ko ngo ni zari sheke ebyiri ngo za miliyoni 61 n'ibihumbi 230 imwe ya association aravuga atari ko ndayifata kugira ngo nizere ko aya mafaranga kuko nzayabona urumva ngo basaba ariko eme n'ibihumbi muri sheke biranagaragara Juvenal ashobora kwicana Karim hanze y'umupira nk'abantu basanzwe abana mu mupira kambwira ati ngiyewe hari continent cyakwizanira n'urugero nguriza miliyoni 61 zihura n'ibi ngibi uretse akazi muguriza kuko iri gisheke imazina ya mbonye muvunyi Abdul Karim nta hantu zihuriye na Kiyovu Sport ariko nje twakubwiye ko byagenze cyangwa sheke iboneka
Je ne sais pas si vous avez vu le sport. Yabonetse umva uyu Karimu ndabonanze kwita ubwo Karimu yemeye gufata risque barabantu batatu nyine nibyo basobanura ariko mu mategeko uko bimeze iyi sheke niba barayiverije nta mafaranga ari kuri konti ya Karimu sibyo amafaranga azishyurwa Juvenal si ngiri ndi scenario ya ico numvise cyo kirimo nuko Juvenal nyine nakomeza kubigira seri kwanza biri na seri kuba yageze muri ribo bazayamuha icyumva kabiri icyumvikana cyo amafaranga bazayamuha kuko koko nimba ariko bimeze yarafite yo sheke ya association yaya amafaranga no muri ko we yaravuze ati yo yindi muhimi nka garantie yo kuvuga ngo nizeye kwingiye kuko ngo afite nyinshi zamupfiriye ubusa za Kiyovu yarazifite arazifite ngo no muri ribo amakuru hari baramubwiye ko ufite ko utayanditse kuri Kiyovu ikindi kibazo aho sheke za Kiyovu sheke babikuje ko ntabwo sheke yaba yarabikujwe ngibikiri maboko y'umuntu ntabwo ukunda ngo n'ibyo nabinoze mbivuga kare navuze nti sheke yo ntabwo ari ku Juverisa ngabo ni yajya kuregesha yagombye kuba yarayitanze atakifite ahubwo abantu muri Kiyovu bo baravuga ngo urumva yarakoze Omari n'abandi bari SG bavuze ati gitegaritire yari umukinyi wacu twakuye muri Heroes eh baramugurisha Kiyovu twamugurishije muri Marine naha niho ayo mafaranga akomoka ati naho Juvenal nta narimwe yigeze abo umusinyateri kuri konti ya Kiyovu association okay ayo mafaranga rero yavuye kuri konti ya association azja aje ngo ni sheke ari sheke barayamwishyura barayamwishyura hari sheke yaverishije nango iyo sheke rero kimu tamuvugisha Karimu kandi adafata telefone ikintu kigaragara cyo namagaye gatatu kandi niwe ubwo wari wambwiye ati ikintu cyaba kirimo hano ni kimwe kuba hari sheke ya yo uyu mugabo uyu Karimu y'amafaranga 331,300 urumva iri no muri police nari amafaranga angana nayo ngo bikagaragara ko yabikujwe bigaragara ko ashobora kuba hari sheke ebyiri nkuko aba muri ntuza bivuga bamushinye sheke ya Kiyovu Sport Association yabikujwe nduvango Juvenal bo bagire bo bayamuye kuko sheke sigaye zifungirwa kuko uyu ni sheke nini baramufunga Karimu amakuru avuga ko Karimu ngo bamuhaje sheke ebyiri we arababwira ati njewe arabwira ati ngiye kuntu bimeze bya bintu birakaze urumva nge ukuntu bimeze njewe ngiye kuiverse ntacyo bitwa amafaranga yange nyafate ya indi itanditse amazina n'itariki ntacyo bitwa yange ahantu Karimu nyine agwira mu mutego nuko yemeye ko sheke batayimuha nuko bango niba koko uzi ko umuntu yafashe ayo mafaranga sheke ukore bagomba ntibagomba kurara atagusubiza iyo sheke niba koko ari byo hari n'undi mugabo aba muri gasogera anyunganya yambwiye ati biroroshye Karimu rya yafashe buri arayifunga ntiyayamuha cyangwa akayamuha akiyogirwa kumwaka sheke izo senere ebyiri zirashoboka niba yaramwe niba yiribagiye iriya yamuhaye akiyogirwa kumwaka sheke ngo yarafite na sheke ya association rika ni Karimu kuko voilà dare nimo n'ikintu kibyereka iriya sheke yishyuwe nyine kuri account yo muri Coge Bank ya Kiyovu Sport mu gihe sheke ya Karimu ni ya Equity Bank bivuze ngo ni sheke ebyiri zitandukanye ngo ira historique na amafaranga avuye kuri account ya Kiyovu Sport muri Coge Bank yaramverishije nyine we yaramverishije sheke ari sheke ya association nyine ifite amafaranga angana na yingi ya Karimu cyane noneho yo barayishyura ariko kubongera ndi nkayo byasabye ko fata yabongeye andi ubwo gisige avola iyo step irarangiye amafaranga tubona ahubwo gisige ni ukumenya ngo ese koko ayo mafaranga yarongewe yabongeye andi of course ntabwo bari kumuha sheke atabahaye amafaranga oya bavuga ko iyi sheke ngo ivindi imwe niyo yindi akaba ari sheke ziri ku mafaranga ntabwo bishoboka kandi ngo atari yizeye garanti nyine ngo iyo sheke ntabwo ufite hariya kibazo ya Karimu gusa ntabwo bari kumwigira mu mukuru utakunda urumva yarasinye sheke ya association agahindukira agasinya niya Karimu zikaba ari ebyiri asinye umunsi umwe icyarimwe kuko umva ngo bishoboka imwe ikaba garanti yindi dore umva nkubwira impamvu bishoboka ashobora kuba ngiye mfite ibisheke 15 bya Kiyovu Sport Association byamfiriye ubusa hano yego ibyo uvuga niko byagenze kuko umuntu ufite sheke Kiyovu nkuko bisanzwe n'uri mwabimenyereje ariko noneho murampiye ya garanti ni ntayabona nkuko byagenze ubushize kuzindi erega iyo sheke yindi afite ni amafaranga n'ubundi yuwo donc nizo sheke zo za Kiyovu Sport Association ariko atishyuwe ashobora kuba ati ngiye nta kibazo n'ubundi urayampa gutyo ariko kugira ngo nizere ko ayo mafaranga y'umujyi naza mutazatangura mukayakura nkuko byagendaga mbere you get me yego urampi yawe bizatuma nageraho muzambwira ko yigeze nkajya kuyafata none se bakaba barayatanze bakibagirwa kumwaka sheke none nuko barakubwira ngiye mfite version yabo ngabo
barakubwira bati twebwe iyo sheke yatwijeje ko yayiciye kuko yaretiriye amafaranga bitanukanye nuko ubushize yajyagaho tukayavanaho mbere akaya. Iyo ni version ya Karim. Ni abo bantu nyine muri Kivu Sport Association. Nuvuga ngo we yabijeje ko sheke yayiciye kuko amafaranga yabonye. Sheke arayibika. Duze ikintu kirimo hano se. Ariko nyine uko byabyaragenze uko nguko nyine kuba wizeye ko yayiciye akayiverisa you have to pay him after sheke yawe cyane ubu nyine niwe wabarashizemo wenda kusuivinye ashobora no kuba ko mwumvikanye hari inama yakugiriye ukamunyeha sheke ukamunyeha suivinye none nta nitariki iriho nta cyakwemeza ku sheke rega niyo mpamvu je bina fite ukuri yasinyiwe rimwe niyo ngiyo yabikuje n'ubundi business ishobora kubebyiriza ibihuriza hamwe ashobora kuba ati sheke giba yasinyiye mu kwezi kwa 10 wabihakana yese ko natakiri urumva cyo sport no hajemo ikintu cyo vanga ngo precipitation kwizera cyo kwizera umuntu kanoze uvugana n'umuhire musaba ko Karim yatwitaba Karim ubwe ni wari wambwiye ati mumpamagaye oya nange muhire yanyandikiye ntunguwe nuko atitaba niba yuko yumvise dufite amakuru menshi yo yambwiye ati Karim muhamagare abasobanurire mwo kumusebya gusa amakuru tuyo ariko bavuze na version ye je sais trouve impande zombi ariko abantu bumva bate n'ese twamusebeje twavuze ko yibye gusa icyumvikana muhamagara wewe nda yakwita muhamagara gatatu cyo kirimo aho ngaho cyumvikana uko byagenda nimba koko bigenda nkuko bibivuga amafaranga yarayeretiriye akangucha sheke still nubundi Juvenal aba numujanja nyine naya munyamugi numujanja agomba kuyabona sawa munyamugi kurusha Karim yego cyane bashaka ariko aracyari muto ya Karim ko parapole ya Juvenal na experience irakonta ariko cyumvikana nacyo kuko ntago wavuga ngo mbagurije amafaranga sheke miliyoni 61 nimwe telke ayo mafaranga ukaba ati none nzayabaha gutyo copy paste wende ushobora ati ndabaha 50 kuri inshuro cyangwa mba amafaranga yavuye kuri account arasa neza na yari kuri sheke urumva bivuze ngo hari ndi sheke yaretiriwe yayo mafaranga ahubwo umutaramaguma ni ingiye ariko ibyo byo ni uburenganzira bwe no munyamujya ari bati muri kunkoroga nange reka mbakosore kuko ntabwo aya mafaranga yaba tarabonetse icyo gihe ngategereza umwaka vote nibwo nzabona kirimo rero siko mbibona hari version sheke zarazifite za Kiyovu nazo zateza ikibazo za association kandi za association zateza ikibazo ntubikinishe ikiri clear ntangiye kubona muri aho haba hariyo abasinyateri ntago sheke kuko naye mafaranga abantu babyumve neza naye mafaranga bavuze naye mafaranga bavuze yo kwishyura Shaibob byayahaye nyuma ni mu mezi muko champion yishyuye miliyoni 56 ni nyuma rwose yishyuye miliyoni 56 naye ngaya ko ni miliyoni 56 ntago ari 61 n'ibihumbi 200 kirimo rero muri isaga ya Kiyovu ibyo bakari mu bavuga ko Juvenal atatangaga amafaranga niba babyemera noneho ko arayo yabagurizaga ndaba bitangiye kujya mu murongo kuko izi miliyoni 61 niba byemera ko yazitanze akazibahereza ubwo batangiye kwinyomoza ese si byo ko narabyiyumviye avuga ati nta mafaranga yatangaga wenda ubwo bari bari kuvuga ubwo yashaka kuvuga ko yabaguriza atishyurwa yari kubaguriza uretse no kubaguriza ko deal ikomeye ntabwo abikeneye cyane n'abantu bafite izindi za association noneho zirenga miliyoni 100 none se asabo ikibazo nuko ari kuzaba n'ibyo bibazo kuko barakubwira ati uretse nizo ngo hari nizo batanazi we yisinyiraga yisinyira gute ase yakwemera ntabwo yakwemera gusinya kuri sheke atari umushinyateri ntabwo bikunda urumva ko ari cyo zitanze hari verse y'umuntu wabaye ntabwo byashoboka yababize ese Karim undi yagiye muri ntuza yagiye yabaye vice president wa Juvenal muri association rya 2021 uwo yasimbuye se gukireka nimba wasimbuye ari wowe ariko afite Karenza afite verse ya munyenga bo mara avuze ko Juvenal nta musi numwe yabigize clear Omari mu gihe ari SG na fashion ninde vice president ushinzwe finance cyibwa ahubwo iteshwa gacira Juvenal arabaye yarababwiye ko yiciye bakabyemera byaba ari ubuswa bwabo bayamwishyura kanze nkwereka umuntu nise twese tuzifite Karimu icyo Juvenal avuga ngo ni wa Juvenal ba general baramuje ibintu birakomeye nimba ruko bimeze ngo sheke ziracyari na nyinshi cyane aho kandi nkubwira ko ngo ari ya mbere isohotse n'izindi ngo ziri mu nzira ngo none nazo zifite nazo ngo zitujuje amatariki n'amazina ntasheke yafataga yujuje ntasheke yafataga yujuje kuko iri expiring urumva ya arakwitabye rejo Karim arakwitabye Karim rero nabo uwitwa Karim amahe date ngo Juvenal yahawe miliyoni 71 n'ibihumbi 500 byo kwishyura Vuvu Pinoki
no kwishyura Shibubu kuko yari miliyoni 56 na miliyoni 16 na 55 na miliyoni 11 56 witwa Shibubu ni 55 naga neshashatu ke nakibazo zikaba miliyoni 71 zo kwishyura abo bantu ayo niyo mafaranga yahawe Juvenal karimo ko yaba mbabaje atatu itavye mbonye umuvunyi kananzere ngerageze kuranyuma Rayon Sports ndabona isi eh Karim ndabona yampamagaye eh itumwita kuba yabona Rayon Sports ibigize clear imaze kumwemeza ku buryo bugoranye rwose ariko amakuru aha ariko yasinye kwa kane yo siyo allo oya yasiyo kabujwe n'iki yasinye kwa kane nake twumve Karim mwarumutse neza bwana Karim mwarumutse Sam Karenze urimo uravugana na Fine FM eh uri live abanyarwanda barakumva byumvikane ko tari gushakishwa nta kibazo uko tukumva kose ariko tukumve ibyo batari bwumve turabibasobanurira neza twari ku kibazo cya Sheikh Juvenal wahoze ari perezida wa Kiyovu arimo akurega yamaze kugera muri libu sinzi niba amakuru yafite nari mbonye umbwira uti ntago nshakishwa ahubwo nahamagajwe ni terminology ya nakoresheje nabe murambabarira ariko se mwatumijwe natumijwe kana navuyeyo wavuyeyo yego imana ishimwe ubwo wavuyeyo ubundi ari hatari oya nta hatari rimo hatari wakoze icyaha ari nta hantu umuntu wese atumizwa bunanyisha gushaka amakuru agutumiza okay Imana shimwe ubwo uvuyeyo watubwira muri make iyo sheke byagenze bite kugira ngo uhe Juvenal sheke yawe wenda okay sinzi nabya kwiciperereza ariko nta kidahamba gihambaye kirimo buke Juvenal mu kwambere kumwakushize ubwo ni 2023 yakoze iki yareguye muri Kiyovu yeguye muri Kiyovu ubundi mbere yajyaga yegura abantu ntibabyemere cyangwa ntibabyemeze so bakamuhendahenda ngo agaruke yes then amaze kwegura harashize iminsi mikeya tugiye muri komite turi bashyashya twebwe nka komite tuzavuga ati reka twemeze ubwegure bwe habeho noneho guswitchinga kuva ku myanya twari turiho by'agateganyo aho Ndirimana Jean François yari vice perezida wa mbere wahitaba perezida noneho na nanjye wari ushinzwe kompetisiyo mpita mba vice perezida wa mbere ubwo Juvenal we ajya mu cyitwa kampani ahita ajya kuba chairman wa kampani numva ni inama twakoze ku itariki ya mbere ku itariki 8 z'ukwa mbere numva icyo gihe harimo n'ibibazo by'amafaranga dushaka ko ikipe hari twagomba guhemba ni twagomba kugira ariko umuterankunga wacu mukuru umujyi wa Kigali ataraduha amafaranga nkuko bisanzwe ko Juvenal we yari agiye noneho mu nshingano za kampani kureba ubuzima bwa ekipe bwa munsi ku munsi ahita avuga ati hari ibibazo by'amafaranga bihari reka ngiye nk'umuntu ukuriye kampani ntange amafaranga yego ekipe ibashe gufunkshiona nkuko twabyemeranyije muri MOU twasinyanye amafaranga naza website ya Twitter tumwishyura yose musubiza kuko ntiyari accessingaga yego noneho Juvenal ata aravuga ati ubwo murampa sheke ya Kiyovu nkuko byari bisanzwe turayimuha ariko aravuga ati ibyo nta bito byongeyeho ibyo ngibyo ntago sheke ya Kiyovu ihagije harya amafaranga ajya azana ntibayame arambwira ati Karim nkawe ushinzwe imari n'amategeko nkorera nka garanti turi kumwe bisanzwe sinzi wenda niba ari amakosa ariko mu bucuruzi turabikora cyane nkora nka garanti umpe iyo sheke yari sheke kiyovuyemo sheke ya 60 millions 230 nanjye mwa sheke ingana gutyo ariko arambwira ati we no kugira ngo binorohe sheke nk'uyu ushyiraho amazina n'itariki aya mafaranga namara kuza sheke yawe nzayigusubiza amafaranga araza ku itariki ebyiri z'ukwa kabiri 2023 atusha sheke
abayobozi bari garambwa ati rero reka inama irangire tubahuze tubabaze
ni impamvu TFP yakoze ibyo ngibyo ntabwo nyenye nsaba ngo ngamuze nawe kari yaba wowe yaba generali yaba Juvenal murabayovu mwarakoranye ubona ibi bintu kuko hari nibindi birego biregwa generali muri Ferwafa byo guharabika Juvenal mubona nta bundi buryo byari bikuye gukemuka butari ubu urya ibintu byose ahari abantu nubundi habone ku muti hari ubundi buryo byari gukemuka rwose ariko ndakeka byafashe intera ndende kuba umuntu noneho yagira mu rwego rwo kubeshya hari ikintu yabonye ariko arakubwira ko atabeshya afite sheke yawe hari cyo Karimu ari kugendera ku mutima nama ibyo byo mu mutima wawe uziko ari byo ariko harimo gutabera harimo guhangana nta kibazo ubundi guhangana niba byabaye guhangana ni cyizero ubwo cyavuyemo cyagiye ku ruhande kwizerana ntago numva arimo aravuga ati wowe urimo uragendera wenda kucyo wita ukuri ni cyizere n'ubunyangamugayo ariko ubu ni uguhangana wowe umva utararangaye kuba utarakurikiranye ngo iyo sheke icike uyibone cyangwa iteshwe agaciro amakosa nakoze nanjye nemera urabona ni cyizere urabona twe business dukora tuvuge nkanjye akazi nkora n'akazi k'icyizere umuntu ashobora gutuma ibintu utaranahura akakohereza n'amafaranga kandi ibintu ukabimugezaho cyane rero ni gakeya mu bacuruzi atabamo icyizere niyo mpamvu ubona abacuruzi akenshi burya babo ku cyizere umva ngo umuntu yafashe ibintu muri Mateusi abijyanye muhanga ngo azamwishyura so nicyo nagize uburangare bwo kuba ntarayikurikiranye ngo making sure ko yaciwe ariko ntabwo namukekeraga ko ibyo bintu yabikora uvuye muri Libu kare uvuye muri Libu mwanzu iki Ribu nacyo yanzura Ribu se icyo nabasa icyo Ribu yanzura Ribu ni ugenza cyaha so iyo igenzi cyaha nyuma niza kumenya nisanga harimo icyaha ni icyo bintu bigize icyaha cyangwa ntabwo bigize icyaha ikindi kintu nagira ngo umusore wenda watanye ubivuga ntabwo Ribu yagushakisha ngo ikubure nyizi nishakishwa ngo guhamagazwa nk'uko nawe aka kanya ari buhamagazwe cyangwa azahamagazwe ejo nkuko na jenerali nawe ashobora guhamagazwa nkuko n'undi muntu wese cyangwa undi muntu wese yahamagazwa ufite amakuru kuri ibi bintu wigeze kuvuga ko hari ibyo namwe mwabareze mwamureze ibirego byinshi muri Libu kari mwamureze iki ikintu cya mbere ni ukwanga gukora ihererekanya bubasha ibintu byose bishingiye aho ngaho kwerekanisha niho ibintu byinshi bishingiye n'ikindi kintu twareze urabona hari ikintu cya kampani cyavugwaga kampani wari umuyobozi wayo akavuga ko hari abandi banyamigabane so muri abo banyamigabane twebwe urumva kujya mu banyamigabane ni ukujya mu kigo kibishinzwe twagiye muri RDB dusanga nta wundi munyamigabane uriho kuri iyo kampani hariho Kiyovu Siporo yonyine asosiyasiyo nk'uko byari bisanzwe so n'ibyo ngibyo nabyo biri mu bintu bigize icyaha ko ari abantu bamuhaye amafaranga bayahaye wowe cyangwa bayahaye kampani yacaga kuri we kuri konte ye cyane cyaba ari ikibazo cy'abayatanze bakayaha umuntu kuri konte ye yitwa ko baguze imigabane mu ikipe muri kampani wenda ni ibintu birebire wenda tuzagira umunsi umuntu aze tubisike tubiganireho icyo nyamukuru twari turiho ni icyo ngicyo kandi ndumva rwose wakuye abantu umutima oya nta kibazo abantu banjye nta kibazo ni ibintu bisanzwe si n'ubwa mbere ngiye muri by the way twese bushobora kujyaho cyangwa twese rero ndahari nta kibazo reka tujye kubugenza cyangwa gukora akazi kabwo turagushimiye cyane Karimu murakoze cyane birakaze ko numva ari bya bindi twavugaga n'ubu birasa hamwe na tunga hindura ubuzima kandi akanyeri 5-8-6 urwego ugerageze gukina moto imodoka minerivari hari ibintu byinshi sekere kumwe na Canary Plus mugura abonement turi b'igikombe cya Afurika abasitari bacu bagiye kuva muri za shampiyona z'i Burayi baza meneho zivuga kuri Radiant yacu tugira inama yo kuziga amatuna ateganya byose birakenerwa mu buzima kandi birafasha uyu munsi urizigamira bibiri ejo nyuma amezi atatu amafaranga akayabwirira akagira ibyo akemura birimo za minerivari n'ibindi wowe kandi akanyenyeri 5-3 uri mu rwego Fortbet tsindira amamiliyoni none aka kanya kabisa
Fungura konti muri Fortbet uje betting akoresha telefone yawe cyangwa internet. Turi kumwe na Sports Land ni duka riri ku Centenary House. Umujyi. Rifite ibikoresho bya sport pe byose byose. Abari aho mu mujyi nuvuga mu tuvuga operation irimo n'ubucuruzi. Bacuruzi tutangiye umwaka rero ujyana business yawe kuyikorera ahantu hazwi hagaragara buri wese kuranga byakoroha. Hariyo nyubako abaca mu mujyi buri munsi mwinjira mu mujyi n'abusohokamo munyuraho yitwa Fantastic Plaza. Iri kuri rompu irigaragaza n'inyubako ugaragara nk'ibirahure cyane. Iyo nyubako rero igizwe n'amagorofa 8 agerekeranye wakoreramo business arizo zose aba betting companies, ama banke, ama restora, bigo bya bigera bakenera ama showroom, ama modoka, ama moto n'ibindi. Bintu byose business yose washaka gukora aho ngaho yashoboka kuri ko kurangira uzajya urangira umuntu byoroha abantu basaga miliyoni 2 barahanyuraho buri munsi babona iyo nyubako. Byakoroha rero Fantastic Plaza muhagere. Mbonye ubutumwa bwose uva ku bantu babiri bose nizeye ko ibyo bucuruzi by'amasheke byose babibamo. Malheureusement ko buranyuranye ntibuhuza. Uyu umwe yambwiraga ko Juvenal afite ukuri azatsinda Karim kuko afite sheke ye byose afite sheke ye kandi atigeze gutanga sheke utitaye ngo ayitangiye iki zoologique zize nyuma cyane. Hanije ushaka kwimara ku garanti gato cyane kugira ngo usibaze ko na Karim ariyo mpamvu yegereye ligue kwari kugira ngo bikemure Aramiyabre yarubyumvaga ko harimo. Of course ushatse wavuga se nta bunyangamugayo burimo kuko wenda icyo nayo muhereye si cyarimo akora ariko ibintu byajemo guhangana no gusuzugurana n'ukora nawe ngo yivugiye ko bamureze muri libu nukuvuga ubu nukuregana umunsi ntawe ifuriza iki nukuregana undi sibyo cyangwa ni na general babonye Ive narafunzwe bakwishimye nawe ababonye aho ngaho nabo bakwishimye cyumvikanamo ndega kuko no baravuga ngo nange harubona nayihaye mwishyura mu bundi buryo ambwira ko yayiciye ndiyani ya virusi ya kabiri yindi ambwira ko yayiciye ndabyizera nyuma ajya kundega yiyurujurijeho itariki forensic irabigaragaza tsinda urubanza kandi bihuye ni bihuye nibyo kuko aho namwishyuriye amafaranga angana na yari kuri sheke yarasinye asabwa kwerekana ikindi yampaye arakibura nuko nabonye ubutabera. Oya aho bitandukanye ni hamwe gatandukanye umwe afite sheke umwe afite sheke oya ibyo gukwatanga byo yagaragaza fact ko yatanze nawe icyo mvuga cyo ni kimwe bitandukanye yarafite sheke ebyiri zitandukanye sheke ya Kiyovu Sport Association ni yakare sheke yitwa ngo iyizere ibyo rero birasaba ubunyangamugayo itagira amasezerano byasaba umuntu bwa Juvenal ko ati ndakubabare nshizemo imiyaga tetse basinyize sheke n'abantu babikwepe ko Juvenal ashano bati ntimunumuna bihuza rwose na Kiyovu Sport babare ntanu bihuye n'ibyanjye na Karim twari inshuti y'umugabo akanyara nyihinde erega ni nk'uko twakucyara gutse yemeye ngo ate nundi hari gahunda tujya twikoreye nyuma y'akazi icyo Karim ukansinyira she cyari buze gukora cyane kimwe gusa nta kindi nuko nyine yasenga Imana Juvenal akabyoroshya nta kindi sheke wabari bworoshye ibintu ko bigeze muri yebo uyu munsi hari indi evidence turi kugenderaho ariko Juvenal ni umucuruzi nawe ntabwo ari umuntu utazi ubwenge ku buryo ajyana sheke atabanje kwiga kuri strategy zayo zose cyane aba bantu kwizerana byarananiranye bamaze kutizerana barasaba no kuba yaracuza ari buraya ka Iversa kugira ngo bihaze yigitaraganye byararimo kandi kuvuga rero ushobora gusanga uyu munsi tutaza natwe kwigira ubutabera nyirizina kuko byageze muri burwa ngo umuntu wese yumva afite ukuri ariko birashoboka ko na Juvenal afite ukuri cyane akaba afite indi verisiyo ye wenda ari verisiyo afite cyangwa se hari ikintu yakoreye Karim Karim akavuga ati ubwo twamwe namwishyuye yariya bihuye nzavuga ko yaramwe nabyo byashoboka byashoboka ubu ngubu n'abantu babanaga yebo n'abantu baziranye ni babo sizi ukuntu bajya babisobanura cyane ntunguye nuko avuga ko nta sheke za Juvenal za Kiyovu zihari Juvenal barazifite za ngo ntazo sheke za Kiyovu Juvenal afite oya yavuze ngo guhera ku giye cye ntabwo ntabwo afite umwaka ushize zose ngo yazishyuwe ariko ushobora kuba ari na mbere yuko wenda Karim aza muri izo poste izo sheke kuba yazigeranye handover ikeneye ribu oya handover ariko handover yo yari umuntu wanze kwikora ariko numva ari ngombwa handover nanone nakwibaza ngo kuki umuntu adashaka handover urumva ikibazo aho kiri bo bavuga ko bagiye muri RDB
bagasanga company yanditse kuri association gusa ba Juvenal ntabarimo none se sibyo sibinyira yose andova rero bashaka nuko ibintu babisubirana harimo za bisi nibiki nyine kandi byo Juvenal ntazabyemye sibyo twese tuvuga se nyine ko company yari association no Juvenal avuga ati arabantu bafite batanze imigabane yabo kandi nyandiko zirahari z'inteko rusange izo nteko rusange rero inteko rusange ihagwa gaciro imbere y'ubutabera imyanzuro y'inteko rusange none se yemeza ko abantu batanga imigabane yabo amafaranga yabahaye arantu yenyuze ayabaha izo 31,000 kandi barazishye kandi barazishye ayo ngayo yo we ayabaha nese mina ko amafaranga uko ashaka ko atige harayo nahaye Karimu kwari twicanye bahaye bamusinye sheke nyine undi muhe ana amafaranga amafaranga wemerewe kuyatanga uyatanga mu cyangwa ibintu turi kuvuga impamvu bisa Karenze aravuga ngo harandi ataranya ngaya bishye ngo Juvenal ngo yahaye Kiyovu angana nk'aya ngaya nawe arabyivugiye ngo hari ayo ngayo niyo ntemeranye donc nimba hari byagombye kuba biri klase biteye ubwoba byageze ku ngo biteye ubwoba ntabwo biteye ubwoba n'umupira aya ntagara umupira iyo umupira batawuzi n'ino kubigenda ntagara umupira iyo umupira bizi ayizindi baraga byubyihorera n'ahandi baraga cyane ntabwo ifungisha ministeri w'intebe nta mupira nta mupira ntabwigeze gufungisha na ministeri w'intebe wahozeho Pierre Damé ntabwo muzi kubyashyira birenze umupira ntabwo ari umupira oya byaraza kuzama gufungwa hagomba gufungwa gufungwa si sibye ni niba tabikemura nyine ariko niba tabikemura bizaba n'ese ari wo bitareba Juvenal aramutse avuze ngo niba sanga aya amafaranga ya nangu nayihereye Karimu nyuma yuko ambwiye ati nange wampaye amafaranga nkari ya wahiyo byagenda gute cyarabana uwo Karima zayishyura kuko nane sinuvuka ko batanga sheke byiri zisa imika bagaranti yindi ntabwo ibagara kandi sheke ari sheke oya birashoboka amafaranga nka nacyo birashoboka uburemere bwo gutanga sheke ya 61,000,000 sheke ya Karimu yari ihagije zawe oya ya mbere ya association ya Karimu yari ihagije ariko ngo niyo yitwaga garanti kuko yarafite ya association yizeye icyo ntumva seme atizeye kazishyura afaza aravuga ngo Karimu niwe wafite Karimu umva Karimu yakoze amafaranga kuri konti afite ikose kuva na mbere kuki yarakeneye gusinya sheke ebyiri kandi afite ari ukura amafaranga kuri konti igihe nakubwiye nuko ashobora kuba ibyibarahagaje Juvenal sheke za association amafaranga yaza Karima kayakuraho mbere yuko General nuza Juvenal afata amafaranga ye kuri bank akarakara se yoyo akavuga ati none sasa ko ari ukufana amafaranga nabyize ngo aya mafaranga ngiyewe azazaho ni ngifite akise gusa nabyize ko nzayamwishyura guhisi nyabyo nta kibazo kibirimo ahubwo nge ndi nka Karimu nari kumwe mu association akaguma ni yange gusa erega ikirimo nimba tarize ya association reje nari kumwe mu association agaguma ni yange gusa nge nkazabyikurikirana nange nibyo nkubwiye nicyo kintu cyo nyine cyari gushoboka iyo association yakoreshejwe iretiro aya mafaranga ko bigaragara ko yaretiriwe ni sheke cyangwa se open ni sheke byaryanditse ni sheke nwangu nimba ari sheke rero iyo sheke irahari ya association Maxine namushimire yabinsobanuye n'undi mutari mukora muri bank okay ikintu nibaza ni kimwe ese nta gushobora kujya voilà biroroshye kindi indi fact yabafasha kuri historique amafaranga ashe ko yibikuza kuko amafaranga nagutya babaza ndo babazi ngo nindu yibikuje ntago baberekize detail nta nyimaze yego nubwo ntakana kwa yeye yawe voilà ntakana kwa yawe nese si cheke kwa yarandi nese kana tejeke kuko nawe kiyove uriye na Karimu bari cheke n'umugwe ngo Karimu afite amakosa ejo bidukundiye twazumva na Juvenal aya Juvenal ko bibye birikiri ndumva bya Juvenal birikiri arategura umva arategura birikiri hanyuma ejo mureke tuzagaruka cyane cyane kuri iyi diri y'umukino wa sport wasinye kuko nawe zimbi arimo namakuru menshi bifite amakuru menshi byo amakuru menshi sinayo gusa muri deyo Christian amuzi burayi Christian Belgique umuvandimwe yemereye ifari ni wa Karenze wa mutipe wa mandazi waramumenye seme Karenze ubwo ni umuntu ntago nange ndamubona nange hari byo namwemereye ariko sindamubona umuntu wamubonye yazaduhuza narabisabye ibintu uko bibabaje niko ejo reka tuzagaruke cyane cyane kuri reyo cyane cyane transfer y'umutaramu yari yarabaye ingora abahizi kuguhera kwanga gusubizwa amafaranga y'itike yamunzanye kugeza ateretse umukono ku masezerano kuko byaciye mu nzira ndende kontra zijya mu
mu bihugu byinshi cyane bitandukanye kugira ngo abantu bazicishemo amaso n'ibiki byose mu kinyi apropose amafaranga tumvaga ko ngo ashobora kuba ahabwa mu kinyi nibirebire tuzabirangira birangiye final mutara amasinye uyu witwa Gomez n'umukinyi mwiza yasinye kuwa kane ntabwo yasinye kuwa kane bije amakuru reje ariko ayo makuru ni yandi nyine uhorana oya ntabwo ari yandi uhorana ariko Reshi uyu mutara sinye bashaka kumwerekana kimwe n'uwo wa mutara reka reka baraza kumwerekana none se ubwo yaba yarambwire umva umbwire kuwa kane ndi mu nzu bretse gato nandi mu nzu bretse gato ngatagira ikipe nange narabirenze karenze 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 umva umbwire uyu ku munsi wo kwa kane nigiriye mu nzu nibwo namubonye bwa mbere ko inkuru yeje mu irangi oya nuko ari kumakanya ibintu neza oya ari kumakanya ibintu neza tuzabigaruka hejo Adrien mpamye